sobanukirwa n'amateka yacu kuko utazi yava ntamenye yajya. Bakunzi b'urubuga rw'amateka yacu TV muriho neza, muri kumwe na Amani Ataha. Nigeria yakatiye ambasade y'u Bufaransa umuriro n'amazi ibisugushoza intambara, nkuko ejo twababwiye ko ambasaderi w'u Bufaransa ashobora kuba imbarutso y'intambara muri Nigeria. ECOWAS iramutse idateye, kuko icyo gihe u Bufaransa bwaba bufite impamvu yo gutera Nigeria, kuko bwaba butabaye ambasaderi wabo. Ibyo abasirikare ba Nigeria bakoze byo gukatira umuriro n'amazi ambasade y'u Bufaransa muri Nigeria tukabona ariho biganisha. Reka turebere hamwe uko ibintu bimeze. Ubu hashize hafi ukwezi abaturage ba Nigeria baririmba insinzi ko bashobora kuba bagiye kubona ubwigenge noneho bwuzuye, bakibohotora abafaransa burundu. Urebye ijambo riri ku rurimi rwa buri muturage wa Nigeria nuko ibibazo byose bafite babiterwa n'u Bufaransa. Bose bakaba birirwa baririmba ngo u Bufaransa turekere igihugu taha ntitugushaka. Akaba ari muri urwo rwego ku wa gatanu ushize abasirikare bafashe ubutegetsi muri Nigeria basabye ambasaderi w'u Bufaransa kuva muri icyo gihugu, ariko yanga kukivamo. Ubu aba basirikare bakaba bakase umuriro n'amazi ambasade ubu ikaba iri mu kizima, uretse ko dukeka ko ifite ubundi buryo bwo kubona amashanyarazi n'amazi. Ariko se bizamara igihe kingana iki? Si ibyo gusa, kuko basabye n'abacuruzi bakorana n'iyo ambasade ko nta n'umwe wemerewe kuyigemurira icyo ari cyo cyose. Aba bayobozi bakavuga ko uzabikora bazamufata nk'umwanzi wa Nigeria. Aba basirikare bayobora Nigeria bakaba banashaka ko n'ibigo bya gisirikare by'Abafaransa biri muri icyo gihugu nabyo bifunga imiryango. Ngaho mwibaze nibagira icyo bakora kuri uyu mu ambasaderi cyangwa agatera abasirikare b'Abafaransa mu bigo byabo, ese ntibazaba batangije intambara? Murumva ko icyo u Bufaransa bushaka ariyo ntambara. Ushobora kukibona abasirikare bari ku butegetsi muri Nigeria baramutse bakoze ifuti ritoya, kandi urabona ariho ibintu byerekeza. Ni ukuvuga ko baramutse bagize ifuti ritoya bakora, u Bufaransa bwahita bubona impamvu bugatera, noneho na ECOWAS ikaboneraho uko yinjira muri Nigeria. Hakorwa iki kugira ngo intambara ye kuba? Birasaba ubwenge n'ubushishozi by'abasirikare bari ku butegetsi muri iki gihugu. Dutegereze turebe ko bazashishoza be kuba aribo baba bagashoza ntambara. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Mwari kumwe n'Amani Ataha.